yarabyongereye ubwo igihe cyo gukoreshwa cyageze. Sekafa navuga ko hari umukinnyi asigiye APR w'umunyamahanga, umukinnyi yitwa Dauda nimero gatandatu. Yusuf Dauda Freeman aravivuye nabonye umumediateri mwiza kandi yamuhaye umwanya uhagije wo gukina. Nyuma ya Sekafa abantu batekerezaga ikintu kimeze gutya. Sekafa APR yayikoresheje avuga ngo ni nka pre-season kwa ko yari kuva muri iki gihe cyo gukoresha abakinnyi b'abanyarwanda cyane bayishyiramo n'abanyamahanga ifite benshi bashya. Wari umwanya mwiza noneho kubaho umwanya kuko bari babizi ko nta kindi gihe gisigaye gihari. Bajya gutangira gutegura match ya Azam. Tabwo match zikurikiye nizo gutegura match ya Azam. Urakina abakinnyi ukoresha system utozamo bikimikinire utegura match ya Azam. Match akurikiye ni iyihe? Ni Simba Day. Simba Day. Cya kibazo n'ubundi ntiyagikemuye. Cyuko haba abakinnyi beza umwanya baramuti. N'ubundi bagiye hanze. Bahabwa iminota mike cyane APR imaze kurya bibiri. Kwibukiranya ko abakinnyi akoresha barazwi. Amache mbereko. Tubanze turayigarukaho cyane rwose match ya Simba Day nta. Ariko tubanze twibukiranye abakinnyi akoresha ku kigero bakina kujya byibura 60 mugiye. Pavel Zirakina yose we ni vi n'umuntu abazamu ni bajya sinzi. Clement na Yunus. Kabiri ni Kagege. Kabiri ni Kagege abantu bavuga ngo na Omborenga ni mwari mu muzi ariko for God's sake sinshaka kugira ijambo ribi mvuga ku muntu ndi kubona mu ko azavamo umukinnyi. Ariko sindabona ko yabaye mwiri. Ntaraba mwiri. Ntarashya neza. Kagege akwiye kuba ari muri APR. Si dako ijana ku ijana. Ariko nari buryoherwa ubwe yagira nka Omborenga umupusaho sezimwe. U ebyiri. Ko Kagege ni muto cyane. Acyafite urugendo. Deja kumwexposa matches zigera muri 100 agiye gukina muri ino saison. Azi ko ari regular starter. Ntabwo ari introduction nziza ku mukinnyi mutoya nawe. Vraiment n'umugogoro pour moi. Bivuga ngo Omborenga nk'umukinnyi ubanza muri equipe nationale kuri kabiri byari bube byiza iyo mubuhe izindi sese ebyiri zo gukuza Kagege. Mukanagira na agreement. Uyu mwana azabona iminota azagenda akina nawe uri gukina ariko akure akuriraho agira ibyo amenya. Hari ukuntu introduce umukinnyi gahoro gahoro kandi bigakunda. Real Madrid ni urugero rwiza. Vinicius Zidane yajya amwintroduce petit tapet kugira ubwo yajya amwigisha kubura umutwe akamwambara ntugacenge ujya muri kona jya ubura umutwe ureba ahantu uri kujya. Aramwintroduce abamugira umukinnyi. Aba ntabwo bazi ntabwo muzi Marcelo amuzana ko Carlos yari yamaze gusezera bakamubwira ati garuka. Marcelo aza Demir Sisi. Marcelo yatangiye akina imbere. Aramos yaje akina kabiri. Baramubwira bati garuka. Aramos yavuye muri Sisi. Ya kuri kabira akira na gatandatu. Bamutransforma mu center back. Ndashaka kubwira iki. Hari urugendo ukora ku mukinnyi muto. Okay. Pepper iryo reka tubireke. Dukomeze. Gatatu. Claude igenda rya Christian nemera ko Claude yazamuye urwego. Vraiment muri Sekafa Claude. Yagize Sekafa nziza cyane. Naryohewe n'imikino ya Claude. Pari merite kabisa. Aba center back ni abanyarwanda ni Yunusu na Clement. Abicaje Benjamin bari kwicaza na Swan. Probably birashoboka ko dushaka ko wenda tubanda ratinga cyane ariko wenda partnership yabo iryohera abatoza. N'ikimenyimenyi Clement aba umudefenseri mwiza ikini nago APR yinjijwe cyane muri Sekafa. Turavuga ngo APR ntiyatwe Sekafa ariko yinjijwe ibitego bike cyane. Si igitego cyo kuri Villarreal ariko kuri finale. Si byo se? Cyo kuri Vira. Cyo kuri finale. Si byo cyo handi ekipe za clean sheet. Yes. Ekipe za clean sheet hafi nk'eshatu. Singida yari yemeye igitego. Oh yes, Singida pere itsinze kimwe cyabari kimwe. Sinere mere kimwe kubusa inganya na Vira kimwe. Inganya niri ubusa kubusa ya Sudan. Finale banganya kimwe. Ese na penalty. Ni ibitego bibiri ya ekipe za clean sheet eshatu. Sofa ntabwo byari bibi. Gatandatu Dauda wagaragaye ko ari vive ino munyamahanga. Dore aho bitangira kugoranira rero. Aho abanyarwanda batari kwemera.
abanyarwanda bavuga ngo Chidiebele na Godwin baje bakererewe. Yego. Kuba wabo kiri kubakoraho akazi kigihe ni ibintu umuntu yaho umwanya akabyumva. Ariko Rampti wari muri Sekafa yose. Ubwo ni match eshanu. Yego. Ni gutagejeje batarabo umukinyo kujya mu kibuga. Twemeranya ko mu cyubahiro ngomba ruboneka. Radio Rwanda dukunda ruboneka n'ikimenyemenye twamuhaye yo kumwubaha ni Axel kubinkoro iyo tujya gutanga AKA ku mukinyi nuko tuba tu nicyo bita kubembereza n'ukumuryoshya kumutetesha kumwereka ko uri shushu twakunze imikinire yawe ariko nkanganirwa amagana ramutabusha umuntu witwa ruboneka umupira mu bigaragara ibintu byo kuvuga ikoranabuhanga ndaryemera nemera n'ibintu by'imibare ruboneka afite wakleti hejuru ruboneka rwose bamushyiraho GPS akiruka ugasanga afite ibirometero 13 abandi bakiri mu birometero 8 ruboneka stenate arakora cyane nje ndaramukunda byihari none usibye no mu kibuga nabajije nuko yitwara hanze ni n'umugabo bura n'umwana ufata amafaranga muri CSS ngo yaguze amazi gikondo yaramaze ntabwo yaya amafaranga ubona kazakira n'umugabo n'umwana uzaho yavuye tredisipline n'uzamwumva mu mayoga n'uzamwumva mu mayoga n'umugabo ariko iyo Rampti asunitse pasi ubona kayirusha ruboneka ntacyo yatureka kubeshya abantu Rampti ni umukinnyi wakinnye muri ekipe nasiyonali ya Ghana muri kani siniya timu ya Ghana fukatseke ni umukinnyi ukomeye tureke kubeshya umutoza atamuhaye iminota ihagije ni ikosa ry'umutoza imyo bavugaga batiramine ba yarahamagaye umukino olempike uwo bita Rampti ni umukinnyi mukuru abakinnyi bazamenyerana ryari utabashyiramo hari n'umuntu wanditse hano umusubize ufite nosiyo kuby'umutoza aravuga ariko ati buryo bw'imikinire ati nubwo ati no umuntu udakunda gushora ibitero kuri adversaire atahubwo akunda gukina ategereje adversaire ko ntago ari byo chairman yarabitubwiye atubwira uko bazakina n'impamvu bamuzanye ngo babimenye kuri icyo gitekerezo bavuga ngo apel hanze za defender mu rugo izataka ari nabyo barabona rero afana barwara nabyo barabo kuri police ntibabishijwe gukina buri bararuje tutabeshye nubwo batsinzwe kuri penalty muri match nyirize na penalty ntibabishije open play Il y a un peu de temps. Nivura ngo umuntu ngo munyamaringa ushaka kuzanga mu bareserve ba equipe yabo ya espoir niki niba rero uri kunyumvisha ko abo bakinnyi ari bo beza kurusha aba bakinnyi aba banyarwanda ari beza kurusha abanyamahanga nkwesho ni ikintu kimwe cyo kora neme nshimi ikintu kimwe cy'amana izana kimugwira ni tujyana muri Tanzania kuba yemeye ibyo bintu byose ko rewe bijyaho ubundi umuyobozi mwiza ni cyakora ntugire ubya niba hari abo watumye bakagupfunyikira ubwo ni wowe nyine narabyirengera niba APR izongera kugarura abakinnyi b'abanyarwanda muri izi match ndi kubona imbere aba Feitoto na ba Blanco tujye Tanzania ariko dushaka kubirya pe kandi nyine nogeza match nkabona uriya munya Colombia ageze imbere y'izamu ntabwo nzahuhamo ngewe nagiye mu ndege ngewe kabisa nzavuga ni karawujyanye imbere y'izamu harahiye tutabeshyanye nge nari ntegereje ko aba bakinnyi niba ari abakinnyi beza baje kujya mu kibuga gukina bagatanga umusaruro kubera iki imibare iragaragaza ko nta bitego byinshi uri kubona no kuri polisi ntacyo yabonye no kuri Simba areba ibiri ntacyo yabonye kandi kina nabi kuri Simba yari ifite posi ya 29 kuri 21 none niba pira yarawumanga ndibutse ko iyi kipe yitwa Azam yaje imbere ya Simba muri shampiyona ya Tanzania Azam yabaye kabiri niyo mpamvu ikina Champions League Simba nagize ikina Champions League oya nangawe ya Jamin yabaye ya kabiri ntabwo mubizi Azam Simba iri gukina Champions League Azam Simba yabaye ya kabiri abantu ntabwo babyibuka no muri ingawe ya Jamin bakinaga Simba ntazakina Champions League izakina Confederation kipe izakina Champions League ni Yanga na Azam none
tugeza ya masaha utarahereza abo bawinga umwanya baramine bawa bahaye iminota mikeya baramuti ntibajyamo mama dusi uramuhereza iminota wenda 20 gusa ikitandukanya apel ya zishize mu bintu bitatu dusoza mu buryo yanama bayishize saa 11 ndayibona hano itangazo ryatanzwe na Richard Kano Kabagambe inamira bo uyu munsi kwizigira igitandukanya apel mu buryo bw'imikinire uburyo bw'abakinnyi ubwo ndavuga abakinnyi ubwabo uburyo bw'imikinire mu kibuga n'uburyo bwo gukemura ibibazo yari ifite gutsinda ibitego byinshi kandi yakinnye neza niki for me nge ntabwo nari nabona ikintu n'umutoza yari yarusha Froje nta ashobora kubihindura nicyo kiza gihari nacyo tumwifuriza ariko sofa ntabwo bimeze neza hari ikintu cyo gukosora gapira ni kagenda mu gihugu hirya no hino